njyewe narishaye ndamwikorera munereke umwana wanjye ndagushaka. Ngaji ndagushaka. Haleluya. Nta muntu uraka kumufasha iyo ntumbi y'abantu bamuhaye yuse ngo bamwibye bakamushyira hariya bakamuhereza. Ntabwo Yosefu ntabwo Petero yarahari, Yosefu yarahari, Nikodemu yarahari ngo amupasi iyo ntumbi. Haleluya. Ariko yari yarasobanukira abantu ati jyewe nkunda Imana nanjye Mariya. Jyewe niba ari amafaranga turimo gukura muri yamba mumereze bagiye kubona umugore w'igitangaza wikoreye Yesu amusubije mu mva. Sabari z'icyubahiro. Haleluya. Icya muri minsi mu bihe nk'ibi ngibi bikoranye bikomeye cyane dukeneye abagore, haleluya, bamaramaza, dukeneye abagore bitangaza bikorera Yesu yaba yapfuye yaba ari muzima bakaceka bagahamya Imana. Dukeneye umukobwa w'igitangaza atitaye ku bandi bakobwa, atitaye ku bamureba, atitaye kuri bariya bigira guca akikorera umwami. Kwikorera umwami bisobanura iki? Yikorera umusaraba wacu. Amen. Bikorera umusaraba wanjye mumunde mukune bene data mukone ibyo ashaka mwe gusambana. Dukeneye abakobwa nk'aba ngabo bikorera umwami. Dukeneye abasore mu gihe nk'iki, dukeneye abadamu bamaramaza, abadamu bitangaza bagenda bagashaka Yesu na n'ubundi muntu ubafasha bakamwikorera mu nzira. Yesu aramubwira ati rero umva ntabwo uri bwikorere intumbi, uzi ko ari intumbi ni njyewe nazutse. Haleluya. Nazutse nani abaje yarabaza mamagara yubitiri mamagara arabati Rabuni yitwa Rabuni bisobanuye databuja. Gambe yamwewe akiri mu rujijo yumva aramamagaye arabaza databuja. Umva databuja ati databuja. Haleluya. Ati Mariya ndabonye uramunda. Petero ntabwo barahangaha, Yohana ntabwo barahangaha, ariko wowe urahangaha wamurikiranye nabubonye bwa mbere maze gusuka. Haleluya. Yesu arashaka ko muhurira aho bwatsigaye itari. Yesu arashaka ko muhurira aho nayiti itari. Yesu arashaka ko muhurira aho bisoza by'umwami itari. Yesu arashaka ko muhurira aho Kristo bose barahari. Yesu arashaka ko muhurira mu iterane, mu muhurire muri masengesho, muri yitatu, mu yine. Yesu arashaka ko muhura. Jenga lero atangira kumereza umurimo, atangira kumugabira umurimo, atangira kumeza amavuta, atangira kumereza imbaraga ati no cenda. Haleluya. Wibutse ko ntabwo yugiye kubwira cyangwa yugiye gusenga, yugiye gukora umurimo w'Imana wose ugiye Imana wayisize nta kintu wakora. Mose niwe wasenze, Mose arasenga baho ngo Mana nitutajyana nutemere ko tujyana naho nanjye waba ugiye. Haleluya. Reba Yesu amubonye ko yamaramaje, ko yamushatse nk'umugore umwe yapfuye ari muzima akagushaka, aramubwira ati ngiye kuguha amavuta Mariya, ngiye kuguha imbaraga, ngiye kuguha andi mavuta, ngiye kuguha kundi kwizera, ngiye kuzamura mu yindi ntera kubera ko wamaramaje kugushaka, wamurishije umutima wawe wose n'ubwenge bwawe bwose n'imbaraga zawe zose. Hari urwego ngiye kugusarura, hari urwego ngiye guterekamo, hari n'ibyo ngiye kukwicazaho. Haleluya. Abantu biteguye gushaka Yesu bonyine bagera gutya muzamuri icyubahiro. Umva hari amavuta agiye kubahereza, hari imbaraga Yesu agiye kubahereza, hari ubwiza Yesu agiye kubambika, ariko utamushaka wenyine uzabona bya bindi muri rusange. Arabona genda ubwire intumwa zose, genda ubwire abantu bose ko umwami wawe noneho ari muzima. Genda gusa hari impamba yamuhaye y'amavuta y'imbaraga y'ubushigamanga, aragenda yamaze ubutumwa bwiza. Yesu ashimwe cyane. Haleluya. Ndashaka kuvuga ngo tuve mu kivunge, reka n'umusozi tuve mu kivunge. Muri iyi nzira Galileya dusoma cy'umwana w'amasengesho we
mu kivunge cyo gusenga nka Israel dewe yose abana bandi shaka Imana wenyine. Iyo ugeze gushaka Imana yawe wenyine wihererane cyane byose bizagukemura. Haleluya, haleluya. Ntabwo Imana ishaka kwikundira mu giterane, ntabwo Imana ishaka ko uyikundira muri korali, ntabwo Imana ishaka kwisenya muri amasengesho y'isi 21 ya Eden Temple. Irashaka ko mwihererana ugakora amasengesho yawe ubwawe. Haleluya, ukaza mu nzu y'Imana ugasenga. Imana irashaka kureba umukobwa wa kane nateragarira ahangaha, umukobwa uza agacinya urusengero akaza ahangaha tukajya kumva aramya Imana arasenga wenyine. uwo niwe Imana ishaka. Imana ishaka umusore uva mu kivunge akaza mu rusengero akaramya Imana akayihimbaza akayisenga akiyiriza ubusa. Imana ishaka bene uwo muntu. Tuve mu kivunge dushaka Imana. Izashimwe cyane. Haleluya, haleluya. Sanga umuntu afite 300, Imana imuhaye amafaranga 300, ugiye gusoza 300. Akahita yani umwana wanjye muri interina akeneye 30. Nyeneye gusanisha intebe, nyeneye kwishyura umuzamu yose akagenda yapangira, nyeneye no kwishyura umutwara ibishingwe. Biki amafaranga yose akajya gusanga yose akoze iki arashize. Yatanze cya 10, niyafashe 5 cyangwa 2 atanga ishimwe naryo yose ashiriye mu ki bishingwe. Basanga Kristo arutishije Imana ibishingwe. Niyo haragaciro, niyo bashyira imbaraga, niyo upanze ku mwanya wa mbere Imana arayihorera, agurutishije Imana ibishingwe. Haleluya. Dushaka Imana turi twenyine. Haleluya. Nahi bitiri patoha, nahi inzagu zitakera. Haleluya. Nahi amashi yashira mu biraro, naho wacira, naho wabura, naho wabwirwa. Shaka Imana wenyine. Ba mu kivunge mwakirize ijambo